Croix-Rouge y'u Rwanda gahora i Rwanda, iyaduhanze kugutabara imbabare. Croix-Rouge. Yewe, banyita Kamutaka Solange, ndi vice ya daraja ya kabiri. Nyine kabisa twatanguye ishyirahamwe, tugiye kwinjira, twatanguye gushushanya ikarata. Iyo karata tuyishushanyije, turiga ivyigwa, tugarukiza ku vyigwa 19. Muri ivyo vyigwa 19 twarizemwo kurwanya ingwara ya malariya, kurwanya imirire mibi. Nukuri twarize n'ingwara y'inzoka bita bilharziose. Twari nyene twatawe, tumajije kurangiza ivyo vyigwa, biyumvira ati reka tuze tugenda mu mavilaje gukora ibintu vy'amasuku. Ndagenda twiga, tukagera muri village iyo hariya muri gatandatu no muri gatatu, communauté de gushika kuri twongera tugatambuka tugera kure, tugenda kogosha abana bashagara. Twongera tubandanya dutera intambwe ndende, tugenda tuza turaba umuntu yiwe imeze nabi, tumwubakira, tugasiga tugafashanya. Tubonye nyene ko tugiye gufasha abandi bahari, kandi natwe abanyamuryango harimwo abadashoboye kandi bakenye, tuvuga ati reka dukore ibintu by'amatombora, tuze natwe dufashanya nk'abanyamuryango ba club, kandi tuza intambwe ndende, twubaka amazu menshi cane. Mu bisanzwe twakigishijwe n'abakuru ku rwego rw'inkambi ya Mahama, ko babanje bakigisha ibyigisho bijanye n'isuku n'isukura. Twe twaricara tugahabwa izo nyigisho, tugakangurirwa kwigisha na bagenzi bacu ukuntu dukwiye kwifata mu mibereho y'ubuzima bwacu bwa buri munsi tudashyize inyuma isuku. Ubwo rero icyavuyemo nyuma y'ibyo, tumaze kubitahura, twakurikijeho mbese kuba ruriya yatugiriye inama ati se nta kuntu mwazoreba nk'umuntu yoba afite ikibazo kuko yoba ameze nabi kuva Ikazigira inama z'ubuzima bw'ejo. Croix.